Nshuti bavandimwe bene data ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana bane namwe kandi Uwiteka abishimire. Nge ndi Hakizimana Seti mbifuriza kugubwa neza mu mutima muri byose. Rero nshuti bavandimwe bene data, muri aka kanya tugiye kurebera hamwe inkuru y'abana babiri nshaka ko tuvugaho kugira ngo ibe icyigisho ku basore, kugira ngo ibe icyigisho ku bana b'abakobwa, kugira ngo ibe icyigisho ku rungano, ku rubyiruko muri rusange. Mwa basore mwe, mwa bakobwa mwe, mwa bakiri bato mwe, ndagira ngo mube maso mu byo mukora, ndagira ngo mube maso mu busore bwanyu, ndagira ngo mube maso mu rukundo rwanyu. Ahangaha ngiye kubaha inkuru, ngiye kubaha amateka akomeye cyane yaranze abana b'abasore, umwana w'umusore ndetse n'umwana w'umukobwa. Twari turi mu kigo cy'ishuri, twari turi mu gihugu cy'amahanga, twari twaragiye nk'abanyeshuri tugiye gushaka ubwenge, tugiye gushaka ubumenyi. Ni ukuvuga ngo muri ubu buzima hari igihe tujya twita ku bidafite umumaro, tukitesha ibifite umumaro, tukita ku bidafite agaciro, tukitesha ibifite agaciro. Ndagira ngo rero iyi nkuru, ndagira ngo muyitekerezeho, mwumve ibyabaye kuri aba bana. Noneho mwa basore mwe, noneho mwa bakobwa mwe, mwige uburyo ki mukwiye kwitwara mu rukundo rwanyu rwa gisore, igihe muteretana, igihe murambagizanya, igihe muri za fiansaye. Mwige uburyo ki muzajya mugenza gute mutwara ibintu. Ahangaha twari turi mu gihugu cya Isiraheli, twari tugiye kwiga ibintu bigiye bitandukanye. Hari abagombaga kwiga ibyitwa modern agriculture system, hari abandi bari bagiye kwiga ibyitwa modern irrigation system, ariko ibyo byose byari biri hamwe mu cyitwa agriculture. Aha haje kubaho gutandukana tumaze kugera aho twagombaga kwiga. Kaminuza yatwakiriye yitwa Kayafa Silver Campus. Iyi ngiyi ikaba ifite amashami ahantu hagiye hatandukanye, ibasha kwigisha ibintu bigenje gute bitandukanye, ariko biri related cyangwa se biri muri domaine y'ubuhinzi cyangwa se muri domaine ya agriculture. Nuko ubwo twageraga hano mu gihugu cya Isiraheli, twasanze turi abana bo mu bihugu bitandukanye, abo muri Malawi, abo muri Zimbabwe, abo muri Namibia, abo mu Rwanda, abo mu Burundi, ndetse n'abo mu bihugu bya Aziya nka Philippines, nka Korea, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nk'Ubushinwa. Nuko ubwo twageraga aha muri iki gihugu, hari ikintu cyabaye. Bagiye baselekisiona abana bakagenda babashyira mu matsinda bitewe n'ibyo bagomba kugenza gute bagomba kwiga. Ariko munyihanganire kugira ngo iyi nkuru mubashe kuyumva, n'undi muntu wese wabasha kuyigeza ku bandi ari mu bitekerezo ari kubabwira cyangwa se ari ukuyikwirakwiza, agende afashe aya mazina. Munyemerere umusore mwite Claude, munyemerere n'umukobwa mwite Isabelle. Ntabwo ndibuze kuvuga igihugu cy'aba bana, ntabwo ndibuze kuvuga igihugu bakomokagamo, kubera ko ubutumwa burihuta. Birashoboka ko byaza gukora ku mitima ya bamwe, bikaza no gushika kuri ba bandi, bikababera ibintu bitaba byiza. Yesu Kristo ntawe yigeze yita umunyabyaha, ariko twe turahangara tukita abantu abanyabyaha. Rero mutega amatwi mwumve, umusore mwise Claude, umukobwa mwise Isabelle. Aba bantu bombi bari baje ari abanyeshuri, bavuye mu gihugu cyabo ari abanyeshuri, bari baje kuvoma ubumenyi, bari baje bashaka kugira ibyo bamenya kugira ngo bazigirire akamaro mu buzima bwabo, kugira ngo bazajye guteza imbere imiryango yabo, kugira ngo bazagirire akamaro ibihugu byabo. Ariko bitwaye nabi, bamaze kwitwara nabi, bamera nka yangata imennye, babura na kimwe. Nshuti bavandimwe, rubyiruko, rungano, banyeshuri, hari igihe mwitwara nabi mu buto bwanyu, mukabura ibintu byari kuzabagirira umumaro. Ukaba wari umukobwa ugakundana n'umuhungu, bikageraho agera ahera hawe akagutwarira ubusugi,
kugeza ubwo aguteye n'inda, bikakuberamo ikibazo gikomeye cyane, ku buryo no mu muryango bashobora kukwanga, ugasanga nawe ubwawe bikugizeho ingaruka ikomeye cyane, kuko akenshi ibiba muri ubu buryo cyangwa se muri iki kigero, hari igihe birangira n'abasore bigaritse abakobwa. Icyo nshaka kuvuga kuri uyu Isabelle ndetse no kuri uyu Claude. Isabelle yari ari muri domaine ya agriculture mu ishami ryitwa Modern Irrigation System. Claude yari ari muri domaine ya agriculture mu ishami ryitwa Modern Agriculture System. Uyu Claude yigaga ibintu biri etandi cyangwa se biri large modern y'uyu mwana w'umukobwa bita Isabelle. Ahangaha kaminuza yari yatwakiriye ni yitwa Silver Campus University. Iyi Kayafa Silver Campus University irimo ibintu bigiye bigenje gute bitandukanye. Nuko iyi kaminuza yari ifite andi branches cyangwa se andi mashami mu gihugu cya Isiraheli, mu majyepfo, mu majyaruguru no mo hagati. Noneho tumaze kugera aho ngaho, twahamaze igihe gito, batangira kudutandukanya, batworiyonta, batujyana bitewe naho tuzakura amasomo. Ahangaha niho haje kuba gutandukana kwa Claude ndetse na Isabelle. Mutega amatwi mwumve uburyo kino nkuru ibabaje. Claude na Isabelle baratandukanye, nuko mu bintu byaje kuntungura, naje kwisanga ndi kumwe n'uwo mwana w'umukobwa waje kungira inshuti, akambwira amateka ye ndetse akanyibonamo, nyamara ntabwo twari duhuje ururimi. Nuko ku mugoroba umwe, hari kuwa gatandatu w'isabato, twiteguraga isabato, nari ndi kumwe n'abana bo muri Philippines, nari ndi kumwe n'abana bo muri Korea. Abangaba icyongereza cyacu cyari kimwe, ibyo navugaga byari bimwe, nabo ku rugero rumwe, ku buryo nabo banyibonagamo. Nuko kuri uwo mugoroba uyu mwana w'umudivantiste wakomokaga mu gihugu kimwe cya Afurika yaje kunsanga, asanga ndi kuganiriza abo, arambwira ati mbese bano mumara igihe kingana iki, kari ubwa mbere nkubonye, ndabona uri uw'iwacu. Yibwiraga ko dukomoka mu gihugu kimwe. Nuko ndangije ndamwikiriza mu cyongereza cyanjye, turaganira. Uyu mwana w'umukobwa yaje kumbwira yuko yatandukanye n'umusore bavanye mu gihugu kiwabo, yuko ababajwe no kuba ari mu kigo kitarimo uwo musore kandi bari n'inshuti, baravanye no mu gihugu kiwabo ari inshuti. Ambwira yuko bamwohereje kujya kwiga ibyo bya Modern Agriculture System. Ndamwumva, naje ndamubwira ni rero ibyo byikubabaza, uri hano kubw'impamvu imwe, uri hano kubw'impamvu yo kwiga, ntabwo uri hano kubw'impamvu yo gukundana. Uwo musore nubwo mwaje muturuka mu gihugu kimwe, nubwo uwo musore ari inshuti yawe, ubushuti buzakomera nyuma y'amashuri. Uyu munsi cyangwa se uyu munota, icyo ufite n'ukwiga, ntabwo ari ugukundana n'abasore. Yumvise ahari ibyo bitekerezo nari mubwiye bimukora ku mutima, atangira kungira inshuti ye ya hafi. Twajya kurya akifuza ko tujyana, najya kunywa akifuza ko tujyana. Uyu mwana w'umukobwa ubushuti bwacu burakomera. Ariko umunsi umwe arambwira ngo ngomba kujya kureba Claude. Ahangaha nakoresheje aya mazina kuri uyu musore, nkoresha aya mazina kuri uyu mukobwa kugira ngo inkuru muyumve neza. Ndangije ndamubwira nti wa mwana w'umukobwa we, kuva hano ujya aho bariya baherereye, ugomba gukoresha icyitwa gari ya moshi, ugomba gukoresha icyitwa train. Ni gute uzava aha ukagiriya? Ese urahazi? Ati mfite communication. Claude tuvugana every day, tuvugana every night. Nta kibazo, azanyoriyanta, azambwira aho nzagenza gute, nzamusanga. Inshuti bavandimwe, uyu munsi wa none technology yaragakemuye. Umuntu ashobora kuguha SMS ya location